ni jambo ryema rimuri zaburi uvuga ngo nukuri ineza n'imbabazi bizanyuma imbihe byose nanye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose so iyi ni zaburi nangaha urabona ko kano ngire muherezi kaze nubundi turacyari kuri 10 to 10 TV YouTube yacu kabisa kandi nanywe ari yanyu kabisa ubwo niba yana utarakora kuri subscribe kandaho ngo kabisa ubundi tujye tubana umunsi ku munsi rero ibiganiro twa twaguteguriye ndabizi ko bizagushimisha ahangaha twicaye rero hitwa muri Quiet Heaven ni hotel nziza iri hano ku muhanda ujya Nyarutarama cyangwa se muri Nyarutarama nubundi kubanda kuri kaburimbo kabisa uzankujya mu kabuga ka Nyarutarama bitu tubona aho ngaho hanyuma nitwe iradukunda Bertrand kumwe na mugenzi wanjye nubundi kuri kamera Jaja uyu munsi twagiriwe amahirwe yo kwakira umwe mu basore bamereze neza kabisa uyu mwaka wa 2020 umwe mu myaka azahora yirahira mu muziki we hey Rubavu's finest meze bite bro yeah meze ni fresh ni fresh cyane n'amahoro so abantu mu rugo baramutse batakwishimiye ntacyo bakiracamo so abantu mu rugo bateye ishema nanjye nibyo bimereza imbaraga zo gukora ubundi tunahere no mu rugo akarere ka Rubavu ubona feedback iturukayo iyo wakoze indirimbo bimeze gute sha ibiri hejuru cyane ko nibo ba supporters ba mbere nabonye mu mitangira umuziki wanjye so na nisaba baracyabinyereka iyo nsoye igihangano baba ba mbere kabisa ku pushinga bakuri radio aba mu baturage aba mu bancama so usanga ko ibintu biri hejuru cyane nta kibazo hanyuma n'ubundi noneho ubwo twita tunagaruka n'ikigali abantu bamaze kumenya Ben Adolphe umwaka wa 2021 kuri Ben Adolphe n'umwaka usobanuye umeze ute kuri ya uyu mwaka ni umwaka nakoze mu bihangano byinshi bera abantu banshi nzaba gukora indirimbo imwe nkahita nkwama nakoze nirushya nakoze ndabireka so ariko uyu mwaka nagerageje nsura ba X na Platinum mura GG muri nazanye na nkawe so urumva ko uyu mwaka nabashe kwikosora nkora ibintu byiza kandi abantu bagiye banyereka ko nkomeje gukora barushaho no kubyishimira kugira ngo umuntu akore bisaba amafaranga do kimwe mu bintu abantu barakuzeho nuko na n'ubu ngubu niko bimeze actually abantu barabizi ko Ben Adolphe yasohoye indirimbo abantu babe baretse no tubanze kureka kwita kuri audio twa video ebane Ben Adolphe ho nta kibazo gihari ariko gukora indirimbo eshatu zose hanze y'igihugu zifite amashusho meza zifite audio nziza iri kofi ririmo hano yabonye kofi twizere ko ape na kofi na kofi na ikofi ariko ndizera ko rizaza ikofi zaza so nabonye yuko iyo ikintu gikunda iyo ikintu gishaka byanga bikunze urabikora kandi ukabigeraho so kuko nanjye nahuraga numva ibyo abantu banshinja kudakora ndavuga ati uko byagenda kose ngomba kongeramo imbaraga ngakora audio nziza kuri iyo video nziza abantu bazareba bakishima so niyo mpamvu nikubitagashye ndavuga ati uko byagenda kose ngomba gukora kandi nizera ko byabanejeje amakuru ari ku muhanda uraza kunyanganira Adolphe impamvu ibintu biryoshye muri uno mwaka ntihashobora kuba hari umuterankunga wabonetse sha nta muterankunga kuko nta management ndabona se abantu babizi neza bazi ko kuva kera nakoraga video nziza nta munsi nigeze nkora video itari nziza itari ku rwego sanika ko ubwo icyo gihe umuterankunga yaba yarabonetse kera akiri ikintu abantu bajya bavuga kuri ku muziki wawe ni uko indirimbo zawe nyinshi niba ufite kugeza kuri uno munota ufite indirimbo video zingahe indirimbo zanjye zose ziba zifite video hafi ya zose ibyo indirimbo imwe ubwo ni indirimbo umunani zose umunani nka zirindwi zose wari uri ku mazi ya ubundi iyo wakuriye ku mazi uba uri ambasaderi wawe nyine amazi agaragaremo hanyuma reka turaza kuganira ku ndirimbo nshyashya n'ubundi abantu ahubwo banza unabahereza akapela ubundi tuza kuza kwiganira nyuma tuba twiganira ibindi je pense à toi tout le temps bébé tu es magique
ti est très belle. Je pense à toi tout le temps, baby. Ti est magique, ti est très belle. On a un dofite nawe. Ibifuzo umeze nkawe, uwakunda utira nawe, nawe umeze nkawe. Yo. Ngire wayita nkawe ubwo niba nawe utarayireba nyarukire kuri YouTube channel ya Ben Adolphe nawe wanzu yirebe. Hanyuma ato reka tubanze urage no mu buzima busanzwe mbere ko tuzagaruka mu muziki. Abantu umuntu yifuza kumenya Adolphe mu buzima busanzwe ni muntu ki? Adolphe ni mu buzima busanzwe. Abana baturutse rubavu bakaza Kigali umaze Kigali. Ni ubu ngubu Adolphe ni muntu ki? Adolphe ni umusore ndetse ni umusore. Mfite imyaka 27 n'irindwi yaruzuye 27 mvuka ku Gisenyi kakari ibyo mfite mama so n'abavandimwe surumba ndakeka ari ibyo ngibyo mvuka mu muryango w'abana bangahe mvuka mu muryango w'abana batanu ukaba bucura eha fahunga babucura baba badashaka kubyemera oya urya yakuriye mu muryango urimo abandi bana bato ntabwo ukiri bukiri na barabonetse abandi bana hanyuma umuntu ashobora kwibaza mu gukura kwawe wakuze wumva nk'abantu b'i Rubavu turabizi ko Rubavu bahita Brazil wakuze wumva uzakina football cyangwa kuzi njye nakuze ubundi nyina football kuko ni nazo zari inzozi zanjye cyane ko nakinnye mu Academy ka Espoir de Rubavu na nyeka ko bakinnyi benshi twakinanye nakinanye na Muhajiri nakinanye na Blaze na Latife twarakinanye muri Fantastic nakiranye na Jihad ubu twagiye dukinana urumva inzozi zanjye zari kuba umukinnyi w'umupira w'amaguru ariko byaje kwanga nyine bigeraho bikanga kuko nyuma nakundaga no kwiga kandi ni ibintu bitajyanye kuba wakunda ishuri ukunda n'umupira na icyo gihe nabishobora bakinaga icyo gihe kimwe kiburira umwanya so nibwo naje gucika intege mbivamo nikomereza umuziki uri umwe mu bantu bagiye ku ishuri ryo ku Nyundo barangije secondaire n'ubu abandi urumva nyuma yo kurangiza secondaire uravuga ati tushobora kujya muri université wowe uhise ufata inzira yo kuvuga ati reka njye kwiga umuziki ado izi mbaraga zikuye izo mbaraga urazibona iyo ukunda ikintu nko nk'ubwo gukunda ishuri nakomeza kujya nda no kuririmba nkaririmba ku ishuri so urumva byamaye motivation yo gukunda umuziki cyane haje amarushanwa yo guhitamo abantu bajya ku Nyundo nibwo nanjye navuze ari why not najyamo nkagerageza amahirwe kandi nagerageje amahirwe biza gukunda bampitamo njya kwiga ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo uri mu marushanwa indirimbo waririmbye urayibuka yatumye winjira yaguhesheje itike yo kujya ku Nyundo ntabwo nyibuka neza kuko haciye imyaka myinshi ntabwo nzi kuyibuka neza nyuma yo gusohoka ku Nyundo abantu wabonye barakiriye gute umuziki wawe kuko nubwo umaze imyaka itari mike usohotse ku Nyundo n'ubundi ndabizi ko wanakomeje n'andi mashuri ya universite nayo yari hafi kurangira niba atararangiye abantu bakiriye gute umuziki wawe ugisohoka ku ishuri nyisohoka ku Nyundo nibwo naje gukora indirimbo yanjye ya mbere ibitaganyiro rerure abantu niyo yari indirimbo ya mbere nyisorana n'amashusho nkora amashusho meza abantu barayikunda cyane icyo gihe Nameless Campus yari agezweho mu gukora amavideo abari nkorera audio nyikorera kwa Bob yari ameze neza cyane na Nisara cyakora neza cyane so nakoze video nziza abantu bakajya bibaza ati uyu mwana mushya usohotse agahita akora video isa gutya indirimbo abantu baragenda barayireba abantu benshi barayimenye nyaka ko abantu benshi ariyo ndirimbo bamenyeyeho nabyo cyane imbaraga zo kuvuga ati byashoboka reka nkomeze nibyo byamaye imbaraga yo gukunda gukora umuziki uri umuziki ni nka droge waba ugezemo kuwusezerana ntabwo bishoboka reka tuze kuza kugwa abantu bamaze kumenya background yawe yo kubiza umuziki ku Nyundo ni na byiza reka twiganire ku mwaka wa 2021 turimo turagana ku musozo no mbere mwiza wabivuze ko ari umwaka ushobora kuba wari umwaka ukaba breakthrough ya Ben Adolphe yawe byemera gutyo yana nawe nshidikanya
kujya gukorana na Platini kubera iki Platini mu bantu bose bari bahari bro Platini aratwika cyane Platini aratwika Platini imyaka nyuma yuko yamutsinda Platini yakoresha imbaraga nyinshi cyane yigaruriye imitima y'abakunzi y'abafana benshi cyane so Platini nanjye nashatse umuntu wamfasha kugira ngo ngaruke mbone ko nkoze ibintu nyuma y'umwaka namaze nakora nakora ikindi kintu cyiza cyakwigarurira imitima y'abantu so nibwo natekereje kuri Platini kandi nawe arankundira aranyemerera turakorana dukora abantu dusangiza urugendo rwo kumuhamagara bwa mbere ukavuga abantu uvuga ati wenda mwari musanzwe muziranye Platini ntabwo twari tuziranye ariko Platini ni hambo cyane Platini hambo y'umwikiriye muraganira mwari mukaganira ukagira mwari musanzwe muri inshuti so yarambwiye ati ikintu nivuga mbye nuko yambwiye ati njyewe umuziki wanjye arantu mba nifuza kugera yego ari standard uriho so niba wumva twayikoreraho tugakora audio nziza na video iri kuri standard y'umuziki wanjye namamvuye kukwima featuring so nuko yayimaye niwe wakwempoje gukorera muri country cyangwa oya nyeka ko twashatse audio nyine tuvuga ko twashaka umproducer uri gukora neza umeze neza muri icyo gihe nibwo twatekereje gukorana na Element hanyuma kubera icyisizi aba ex ninde wazanye iki kintu wowe niwe aya Platini wakizanye ariko yakizanye arebiye kuri YouTube yaravuze ati ni hari amatitre asigaye agezweho bagati none nibabona Bertrand byo yakoze bari bwiyahure nibabona runaka niba so nuko igitekerezo cyaje aravuga ariko wowe ntutakora kuri ino matitre abantu baharaye kuri YouTube turavuga ati se gute twashaka gukora indirimbo y'urukundo ubwo ninde muntu mu rukundo ushobora kumva inkuru ya kuba yakiyahura tuza gusanga ari umu ex nyine niyo muntu wenyine ushobora kumenya ikintu cyakubaye akavuga ati noneho abantu bakimara kuyumva yaba wowe yaba na Platini hari relationship zari zimaze z'umwami mumaze kuvamo Yes. Hari relationship yari arimo ayifamo ahita nakora mariage. Nawe hafi aho si wenda si vuba ariko igihe byose hari mu ex wari uraho hafi. Abantu barabihuza bagata abahungu barashobora kuba bari baradeprimi. Oya. Aya rwose. Nana hantu byari bihuriye cyane yuko nabikubyiye twabikwiye kuri aya ma title aba kuri YouTube. Ya ngo bari yahora nibamenya runaka. Ubundi banza wongera unatwibutse kuri aba ex nange ahubwo ngo twibutse kuri bariyahura aba ex bariyahura okay baramanika nibabyumva bariyahura bararira bariyahura nibabonicana magaze bararira bariyahura nibabona ukuntu yitaho bariyahura iye aba ex bariyahura okay ya inyuma yaho Platini yakomeje kugaragaza support yaba mu ndirimbo mura mukoze video nziza cyane kabisa muri hanze ubundi ra video man yamutwaye amafaranga nga buriya biba bigoye kuvuga ati indirimbo video yagutwaye amafaranga nga nte kuko cyane abarimo amatike abarimo utuntu twinshi cyane utapfa kubara ako ni indirimbo yari ihenze ni indirimbo yaduhenze gufata team ya Platini niyanjye twese tugatega indege tukagenda bagashyiramo expense aba director bo hanze so byari bihenze ariko kubera ikintu twifuza kubona twarabikoze kandi tubigeraho utekereza ko amafaranga washoboye mu ba ex yagarutse cyangwa nta ntekereza ko umuhanzi uzaza akakubwira ati yasushuye amafaranga ya nayo ngo yarayagaruje asaba kubeshya cyane hanyuma aba ex birarangiye video turayibonye nziza kabisa musaza ba barakomeza gupushinze cyane gusangira stage nta stage nimwe baba kuva aba ex yasohoka yizakoreye mu Rwanda wenda tuzavuga izana yizakoreye mu Rwanda ataririmba mirandirimbo kandi uhari iki kintu gisobanuye iki kuri wowe ni ikintu gikomeye ku muziki wanjye ku rugendo rw'umuziki wanjye cyane ko ntabwo nabura kumushimira umunsi ku munsi yaramfashe cyane ya my featuring indirimbo nziza ama stage nziza cyane kandi kisirimwe burya biba bigoye gukorana umuntu n'indirimbo akakwibuka akavuga ati
reka mfate runaka muzana imbere y'abantu ibihumbi bingahe nabo bashe kugaragara uwo muntu abagwaye support nini cyane so yarabinkuriye baba baba ni baba kabisa nyuma aba ex haba Gigi Gigi wakoranye na Cyangwe na papa Cyangwe kubera iki none urumva maze noneho maze gukora indirimbo irimo yabaye like mega hit kabisa igihugu abakunzi ntamo n'ukunzi umuziki utazaba ex kubera iki papa Cyangwe nyuma ya platine papa Cyangwe rero iri ndirimbo yewe niyo twakoze imbere ni nayo twashutinze imbere ya platine yaje kuza mu tubazo two gutinda ariko niyo twakoze imbere muri papa Cyangwe bano amuzi nubwo babona avuga cyane gutya papa Cyangwe n'umwanzu ugira discipline utuje abantu baba hafi we barabiza aratuje cyane nubwo agira magambo menshi ukabantu baba babita papa Cyangwe twarahuye turaganira muri studio turaganira so tunavamo dukoze indirimbo nyuma ngiye kujya Tanzania nawe yarafite ibindi agiye gukora so twemeranya ko twajyana tukayishutinga nayo twarayikoze mbere ariko itinda gusohoka no kuvuga ngo Gigi niyo yakoze Gigi niyo yakoze mbere y'aba ex ya hanyuma Gigi feedback imaze gusohoka urumva none umaze kutubikamo ubwoba bwa ex urumva abantu batangiye kumenya Ben Adolphe yamaze kumenyekana this time feedback ya Gigi ya feedback yari nziza nayo yari nziza cyane ko papa Cyangwe yarabakunze afite nange arabari bamaze kumenya bari bategereje kubona ko niba yarafashe amafaranga gukora ba ex ubwo ni imbaraga zagarukinaga zongera gukora ngo noneho byari rimwe ubu noneho nyine ni video zo mu gikoni so nongera ndabibirika ko ngomba gukora video kandi ziri kuri standard yo hejuru shaba abantu babyakiye neza baravuga ati wawe ni uguhozaho kabisa nyuma y'amezi make rero wishe dukubita nkawe nkeka ko ibyo byose nkawe niyo iri closing umwaka cyane kuri Benador ya nkawe niyo ya nyuma muri uyu mwaka ariko uriya mwaka wonono hazashya koko nkawe ndashaka ko tuzo kwiganiraho nyuma kuko yanatumye tunagutumira uyu munsi kuri 10 to 10 TV twigire mu tubazo dusanzwe Benador umwe mu bantu bambara kabisa abantu niba ari uko Rubavu nyine ndumva ko ngoma muzayirwa kabisa kigwe mu biro ebara wowe n'aba bari mu batumye muhuza kuri stage hari performance imwe yanyu narebye ingiye muri concert ya Bruce Melody twicara avuga ati bari abakongomani se ariwe kabisa twese turabazayirwa ugomba gutwara bigutwara iminota ingana iki cyangwa amasaha angana iki kugira ngo uhitemo imyenda uri bwambare buriya iyo uri umusitiriste iyo uri nyine sinzi ukuntu biba byarabaye nka nk'ibisanzwe ntabwo uhita utekereza ku kintu uva muri dushe utapanze imyenda ugahita ufata iyo n'uyu wajya kubona ukabona birajyanye ntabwo na minota myinshi bintwara kugira ngo mpitemo ibintu ndi bwambare kubera icyo wahisemo kwambara ibi ngibi nyine ni ibyo wabonye hafi cyangwa oya na urumva nyine ntabwo narikoza muri interview nsana kwamba gukubitamo agashati ka rakosite ntubibona n'agakweto ka Dior nyine kugira ugaragare neza ku maboko no mu gatuza harimo tatuwaje izo tatuwaje ni ziriho iki aha ngaha ubusanzwe ndi umukristo iyo ni ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ivuga ngo ni ukuri ineza n'imbabazi bizanyumaho imbihe byose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose so iyi ni Zaburi naho ngaha urabona ko ni intare hagati hakajyamo umusaraba aha hakajyaho Yesu ni ukuvuga ni intare yo mu muryango wa Yuda intare yo mu muryango wa Yuda urabona ko ni Yesu n'ibisambo bibiri so tatuwaje zanjye zose zari ijambo ry'Imana bivuze kuri umuntu wo mu rusengero cyane Ndumwa de peri kabisa niyo kwafe uheruka mu rusengero uheruka gusengera muri ADEPR ryawe inshuro ya nyuma mperuka gusenga mu rusengero niyo mperuka muri ADEPR nagiye kirekire usibye ibi bya covid byaje ariko mbere koko ibintu bya covid bitangira najyaga mu rusengero cyane umuntu ashobora kwibaza ku mustari nka Ben Adolphe izwi umaze kumenyekana uyu mushasha kangahe
buri cyumweru eh rimwe mu cyumweru ndiye gushesha faranga kiyo gushesha birahindutse eh kiyo gushesha birahindutse cyane nabwo bihinda hanyuma tugiye kujya muri TikTok kwesha tukirukanye urangiye gukora interview n'umuntu ukuzi biragora biragura hagati nuko ubwa ngiye kujya nkubwira amazina abiri cyangwa ibintu bibiri utoranye imizi muhajiri na jihad turayemo mukinyo mwiza mwiza muhajiri element and his beat aka ubuntu bose ngwazi wetora nubundi ndi gufata ama element element umu video vixen wakoresheje mu ba x cyangwa se wakoresheje muri nkawe umwiza mu maso muri nkawe Dior cyangwa Nike Nike Unwa gasembe kandi mu ADP ikinyobwa cya prefere niki ikinyobwa cyanjye cyanjye ni Fanta ya Coca Coca ako ado iki ni iki kintu mu ex wawe yakubwiye ex wawe wenda kana mu ex ingira okay nachi mu ex utekereza ko yaba ari yakubwiye cyangwa uyita mu ex ijambo yakubwiye akimara kumvira ndirimbo niri yanyemukiye inbox arambwira ngo yego sha ngo nabwo akibona nabwo akibona indirimbo akibona aka post k'indirimbo ngo ngo atubyire urangije gusubiza arambwira ati humura ndarese iyo umuntu mundirimbo harimo ngo Alex bari yahura ni umwana nsigaye mfite uwo mwana se Adolphe aramubonye ese uwo mwana yari kubura ntabwo yari kubura nyine ko hari se twitega iki vuba se cyangwa gahunda zo kutwambika amakote ni vuba cyangwa amakote tugomba kuzayambara igihe nikigera ariko igihe ntabwo nta muntu ubuze igihe ngo ni iki n'iki ko twebwe abantu turapanga n'imana igapanga ariko nzi ko igihe nikigera amakote tuzayambara ku munsi w'ejo tugira gutya tubona kuri snap yawe abantu bagukoreye surprise bandikaho ngo thanks for the gift uzi kubwiye impano impano wahawe uriya munsi ni iyi iyo mpano ni ibanga iyo mpano ngo nzayipostinga bazabibona kuko mu bintu twabonaga urumva ibyo by'umunyamakuru hari ibintu ubona bati se ni inzu se kuko inzu yo yari ihari ibindi byo nyine iyo gifuti ubwo ubutaha kuri posti yanjye uzayibona ku munsi ukurikira sejo umunsi ukurikira uzayibona ayo munsi ukurikira iyo gifuti wayibuze umunsi ukurikira iyo gifuti uzayibona kabisa umunsi ukurikira ushyiraho ako kavido kabisa ati ku munsi ukurikira tuzareba ako kavido turakabashyiriraho ubwabo bahita babyigira muri komenti batugati uratekereza iyo mwana ari hanyuma reka tunore dusubire kuri nkawe nkawe ni indirimbo kubera iki nkawe nyine so nkawe ni indirimbo isingiza umukobwa umubwira ati nta wundi ufite nkawe kandi n'uwakwifuza yakwifuza umuntu umeze nkawe so ni indirimbo isingiza umukobwa umuntu mukundana umubwira ko nta muntu ufite nkawe kabisa bifite aho bihuriye na wa mukunzi twavugaga mu kanya ushobora kuza cyane bifite aho bihuriye nawe bifite n'aho bihuriye n'umukunzi wawe bifite n'aho bihuriye n'abakunzi bari kugira ni indirimbo yo kubwira umukunzi wawe ukamubwira ati nta muntu ufite nkawe kwe duherezaho gatoya kugira ngo abantu tubinayo bakumbuze nta wundi ufite nkawe bifuza umeze nkawe uwakunda utira nkawe nawe umeze nkawe yo urabyumva nawe undi ufite nkawe
adu utekereza ko uzakora homecoming cyangwa igitaramo cyo kujya gutaramira abanyarubavu? Ndabitekereza cyane nubwo hagiye haza ibibazo bya covid ariko nizeye ko igihe ibintu bizaba neza mumba gukora konseri mu rugo kandi nziza cyane iteguwe neza. Iteguwe neza. Kubera ko abanyarubavu byose banyotewe no kubona ibyo umuntu wawe yagiye gukora cyane cyane kuko nanjye nicyo kintu kimora ku mutima. Nizeye ko igihe kizagera nkabisohoza icyo kintu kimora ku mutima nkavuga ati nanjye wawe nkoze konseri nziza mu rugo. Ngushimire ariko ugiye kunsigaye nsohoza nsigaye mbaza umuntu ko interview yumvise gute interview? Urakoze, interview yari nziza cyane, twaganiriye neza nkuko bivuze ariko yarigoye kuganira n'umuntu musanzwe mutera amablage byose yabisaba uhinduke to ariko ubura nitugera hanze turasubira uko twahoze. Hanyuma ibutsa n'ahantu abantu bari buze gukura iyo ndirimbo? Abantu bajye kuri YouTube barebe nkawe ni indirimbo nziza, audio nziza, video nziza, bayisharinge bashyireho n'agacomment batugire ibyo twazahindura ubuta. Kabisa. Ikibazo wifuza kubaza yaba nge cyangwa undi muntu wose wo muri Tent Tentive? Ikibazo ntabwo ari ikibazo, ni icyifuzo nababyira mushaka abagore, ushaka umugore urashaje Imana. Urakuze. Urakuze bro. Asuka umaze kuva kera Imana uri mukuru. Sora ageze sinari ndumu ex w'umuntu byihorera mu byeyo. Ubu ngubu byaje gucamo. Turashima yose. Reka gushimire rero. Yego twakiri kumwe ni aba ex hit maker bamwita Ben Adolf Rubavu's Finest. Je nkwita Rubavu's Finest kwa ngo. Ni umwe mu bantu ubu ngubu nyuma yuko hagiye haca abandi bantu bi Rubavu. Nawe wazamuye idarapo cyangwa yo. Yego kabisa mu rugo ni mu rugo. Reka ngushimire umusaza, reka ngushimire. Murakoze cyane. 2021 dusoza abantu bitega iki ko abantu bitega ibintu byiza mu cyambere mbifurije kuzagira umwaka mwiza bitegure mwaho ra mwaka wa 2022 bizarushaho ku uyu mwaka nakoze bizabirushijeho noneho. Ugereranyije tuzabona nk'indirimbo zinga indirimbo zitari munsi y'eshanu. Indirimbo zitari munsi y'eshanu, urumva ko ni uko evaluwa bikomeye cyane. Uyu mwaka twabonye eshatu kolabo ebyiri, imwe yawe rero kubona twabona indirimbo eshanu byaba ari fresh byatari. Ubwo rero reka ngushimire nawe twabanye kuri 10 to 10 TV, ngushimire kandi unanyarukire kuri YouTube channel ya Ben Adolf aho ngaho unarebe indirimbo ye nshyashya yitwa Nkawe n'izindi zose. Niba utarazireba uzirebe, iyo ngiyo aba ex ni rurerure ni rushya, zose kabisa ziriho. Ubundi ube wabasha kuma utera ingabo mu bitugu. Nitwa Iradukunda Bertrand, ndi kumwe na Jaja kuri kamera, hanyuma nawe ukomeze kugubwa na gahunda zose tuba tukugezaho hano kuri 10 to 10 TV.